Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri Gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka turamye Imana dukoresheje iyi rofre y'indirimbo ya nimero 27 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ni indirimbo nimero 27 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Reka turirimbe rofre yayo gusa, niyo tujye gukoresha tukaramya tugashyira Yesu hejuru. Amen. Karibu turirimbe. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ramburira Imana amaboko. Cyubahiro kibe, haleluya, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Uyu mwanya Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe, haleluya, icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Aya masaha Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina. Haleluya, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Haleluya, icyubahiro ni icyawe Yesu. Turi amahoro, turi bazima. Haleluya, shimwa Yesu. Turi amahoro, turagushimira ko turi amahoro. Turagushima ko ijoro tubyutse amahoro. Turagushima ko uyu munsi uduhaye mu mahoro. Turagushima mwami, icyubahiro ni icyawe. Turagushima mwami Yesu, icyubahiro ni icyawe gusa. Icyubahiro no gusingizwa ni ibyawe, mwana w'intama w'Imana nzima. Icyubahiro ni icyawe Yesu umucunguzi. Icyubahiro ni icyawe. Turambuye amaboko tuguha icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe Yesu. Haleluya, haleluya. Icyubahiro ni icyawe mwami w'abami. Haleluya, haleluya. Duhimbaje izina ryawe, twamamaje izina ryawe, dusingije izina ryawe, izina ry'ububasha, izina ry'ubushobozi. Niwakire icyubahiro. Izina ryawe ni rikuru, izina ryawe ridukiza, izina ryawe twizereramo, izina tuvuga abadayimoni bagahunga, izina ryawe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Yesu. Warakoze Yesu, urakoze mwami w'abami. Amen, amen. Reka dusome muri Zekariya igice cya mbere umurongo wa 11. Zekariya igice cya mbere umurongo wa 11 baravuga ngo, basubiza marayika w'Uwiteka wari uhagaze hagati y'imihadasi bati, twagenze isi yose, none dore isi yose iratuje, ifite ihumure. Amen. Basubiza marayika w'Uwiteka wari uhagaze hagati y'imihadasi ati, twagenze isi yose, kandi dore isi yose iratuje, ifite ihumure. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka dusenge. Aba bari abamarayika basubizaga. Reka rero dusenge Imana.
tubwire Imana ngo Mana, abamarayika barahagurutse bagenda isi yose, bayigezemo bagenda bareba, basanga isi yose iratuje, basanga isi ifite ihumure. Reka dusengere umutuzo, ubuzima bwacu butuze, bugira ihumure, ibyazaga kujagaraza ubuzima bwacu bivemo, twatura ihumure mu byacu, twatura umutuzo mu byacu, mu mitima yacu, imitima yacu ituze, igira ihumure mu izina rya Yesu Kristo. Ingo zacu zituze, zigira ihumure, abana bacu imitima yabo ituze, bagira ihumure. Haleluya, haleluya. Imiryango yacu, mu miryango yacu havemo induru, havemo vurugusa, havemo rwaserera, havemo bombori hagati y'abavandimwe, hagati y'ababyeyi n'abana, ahubwo haze mu ituze, twatura ituze, tuvuga ngo ituze ry'Uwiteka dutegeke, ngo ituze ry'Uwiteka nirizemo, ihumure ry'Uwiteka ribagota, abantu bahumure, abantu bagira umutima uhumure, rihumure. Hari byinshi bitumye imitima y'abantu ihaba, hari byinshi bitumye imitima y'abantu ihabuka, hari byinshi bitumye imitima y'abantu itibyiringiro no kwizera, ariko ihumure rya Yesu, iri humure Yesu atuzana iki gitondo, reka turinyanyagiza ahantu hose, dutegeke rigende rikwira mu bacu, mu byacu, natwe ubwacu tugira ihumure kandi imitima yacu ituze. Ibyari biduhangayikishije, iri humure rizane gutabarwa, rizane gutsindishirizwa, rizane kubohoka, rizane ibyasezeranijwe. Kuko ihumure ry'Imana iyo rije rigendana no gukora kw'Imana, kuko icyari kiduhungubanije iyi humure rije Data aragikemura akaduha ihumure. Haleluya, amen. Reka dusenge. Karibu dusenge. Ni wowe uzi ahantu ubuze ihumure, ni wowe uzi ahantu ukeneye umutuzo, ni wowe uzi ibyari bikujagaraje, byari bizanye bombori, ni wowe ubizi. Fungura umunwa dusenge, haguruka dusenge, zinduka usenge. Haleluya. Yesu, turi hano, turasenze Mwami. Aba ni abamarayika basubizaga, baravuga ngo bagenze isi yose, bamaze kuyigenda barareba, baritegereza, babona isi ifite ihumure, babona isi iratuje. Hari muri iki gihe byabaye, haleluya, hari muri iki gihe bari bamanutse mu isi kureba, ariko Data wa twese, twebwe iyo turebye ibyacu dusanga harimo bombori, dusanga iyo turebye mu miryango yacu dusanga harimo ibibazo, yewe no mu mitima yacu hari igihe haba hadatekanye. Twatuye ihumure iki gitondo, iri humure turaryakiriye mu mitima yacu. Umutima wanjye humura mu izina rya Yesu, kandi utuze, kuko Uwiteka ari umutabazi, kuko Uwiteka yazanye ihumure. Dutuze, turasenza umutuzo Mwami, umutuzo mu bana bacu, umutuzo mu ngo zacu, umutuzo mu abo dusengana, umutuzo Yesu aho twashatse, umutuzo wo mu ijuru. Mana, uri ihumure ryawe niribagote, tutatse ihumure nirigota imitima yabo, nirigota ubuzima bwabo, nirigota ingo. Ihumure ryawe iki gitondo nirigote buri muntu wese uzumva iyi video, ituze ryawe Mwami nirimumanukire, naribone, nabone ibintu bihinduka, nabone umanura ituze, nayakira ituze mu izina rya Yesu. Ibyari bitumye imitima yacu ikuka, ibyari bitumye abantu bababara, ibyari bitumye amarira azatemba ku matama, mu izina rya Yesu nibakire ihumure. Ndasenze ihumure ryawe Yesu, ihumure ryawe Yesu, ihumure ryawe ritwuzu, ihumure ryawe rikore, ihumure ryawe riture Mwami, ituzenguruke mu izina rya Yesu. Ihumure rya ahantu hose ahari harindira mu buzima bwacu, babiceceke ituze ryawe niribicecekeshe, niribikemure, nirishyireho ibisubizo, nirihinduranye ibihe, kubera ko rivuye iwawe mu ijuru, kuko ari wowe ugena ibihe. Hari ibihe byituze wazanye Mwami, ibi bihe turabyakiriye mu miryango yacu, miryango igira ituze, miryango igotwe n'ihumure. Uhereye uyu munsi Mwami, mu nzu zacu Mwami, abo tubana nabo Mwami, ihumure ryawe, ituze ryawe Yesu niribuzure. Amahoro utanga anadatangwa n'abisi, nabamanurira ituze n'ihumure Mwami Yesu Kristo. Mu rubyaro rwacu Mwami, mitima yabo ituze, ubuzima bwabo bwamwituze, nibagire ihumure kuko Kristo uri ku ngoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Ganza Mwami, tegeka Mwami, ganza Mwami, tegeka Mwami,
ganza mwami, tegeka mwami, mu izina rya Yesu twakiriye ihumure, mu izina rya Yesu ituze ryawe turaryakiriye mu byacu n'abacu, uhereye uyu munsi kugeza Yesu agarutse, ibyateraga induru no kujagaraza imitima birangire, bantu bakizwe, bantu bige gutanga amahoro, bantu bababarirane, bantu babane mu mutekano, bantu bakundane mu izina rya Yesu. Urakwamanuye ihumure, urakwamanuye ituze. Urakoze Yesu, ndagushimiye uyu munsi uganze, ibyari birimo bombori bikemuke, buri saa uyu munsi twatuye ituze n'ihumure, none n'iteka ryose icyubahiro kikugarukire Yesu, mbyambaje mu izina ryawe Yesu Kristo nizeye. Haleluya, haleluya, amen. Ukaba ufashwa n'aya masengesho ya mu gitondo, ujye wibuka wandike commentaire aho muri commentaire, niba kandi Imana yaragutabaye muri aya masengesho ya mu gitondo, hari icyo Uwiteka yakoze, jya wibuka ugaruke ushyireho commentaire, utubwire, udusangize mu izina rya Yesu Kristo. Niba ari ubwa mbere bwo gukora subscribe cyangwa se share, unakore share, musangize n'abandi, gira abantu byukije nabo bisengere, gira abantu nawe ubwiye babyuke, bakirire ihumure nabo bahumure, bakirire ituze mu izina rya Yesu Kristo. Shalom.